Bajama banjye namwe homi zanjye, abagabanya imbisi nibagabana umufa. Gukirana ntibivuze guhishanya, si twari turi kumwe turimo turasangira. Mu inkweto zanjye. Inkweto zanjye. Nazo wambaye. Mu inkweto zanjye. Ngo nusaze. Ndashaka inkweto zanjye. Komeza ubare amazu ushaka. Reka reka. Navuga ko nari maze iminsi ndi gukora ku ndirimbo yanjye bita Kamugi, nkora video, nshutinga, nkakora n'andi maproje y'izindi ndirimbo azagenda asohoka mu minsi iri imbere. Igikubiyemo nta kindi, urabona ni nko kuvuga ibintu bijyanye, abantu bakunda kujyana n'ibintu bigezweho cyane, navuga nk'abajene iki, yaba imyambaro iba igezweho cyangwa ibindi bintu by'inzaduka biba bigezweho muri icyo gihe, nibyo naririmbyemo cyane, kuko ibyo nashatse kuvuga ni uburyo wenda cyane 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 ku bajene hari igihe haza nk'urukweto runaka cyangwa umwenda runaka ukaza mushyashya, kabone niyo yaba nta kazi afite agahiga ayo mafaranga cyane kugira ngo icyo kintu kibashe kumugeraho. Mani mungize umwesikoro noneho se nge mani sinzi mani mu minoti zanjye kabisa mani yarayinzu mani Mu Rwanda hari abo nkunda ariko no hanze hakagira n'abo nkunda, ariko nta n'umwe niga mvuga ngo ndakuraho iyi inspiration. Nshobora kumukunda nkareba ukuntu akora ibintu bye bikamfasha nanjye kuvuga ngo nanjye reka nkore ibyanjye muri ubu buryo n'ubu n'ubu, ariko urebye abo nkunda uburyo baririmba n'uburyo ngiye ndirimbamo biratandukanye cyane. So mu Rwanda navuga ko nkunda Bulldog, nkakunda na Riderman, kuko Riderman we twakoranye igihe kinini. Hanze nkunda Eminem. Navuga ko icyo nigiye kuri Riderman, donc ni umuntu usa nkaho acecetse ku bintu bijyanye n'ibintu bye, ibyo akora cyane cyane ntago wapfa kubimenya, kubera ko we ukuntu ateye nuko ameze, ntabwo akunda ibintu bye, ntabwo akunda kubivuga cyane. So icyo namukuyeho Riderman mu bijyanye n'umuziki, yari open cyane kuri njyewe kuba yanganiriza ku kintu wenda swat yagendaga yumva indirimbo zanjye iba nakoze iyi ngiyi kambwira ubutaha uzakore gutya na gutya, so kugira ngo bigufashe gukora neza no kugira ngo indirimbo zawe zimere neza. Asina ni inshuti yanjye kuva na mbere, wenda nuko abantu batabibonaga, na mbere twari inshuti, twarabonanaga, twaraganiraga, so nuko wenda hajemo ibibazo bye na Riderman, so abantu bagatangira kubibona ukunda, ariko Asina yari inshuti yanjye, menyana nawe ari kumwe na Riderman, twageze aho turanaganira, nsanga yariganye na mushiki wanjye uba hanze, biganye za FAO, mushiki wanjye ndamumubaza aramumbwira, urumva ubushuti buriyongera, famille naje, mbona turi hamwe baraziranye, so no bari banaturanye aho atuye mu rugo Kicukiro, urumva ibyo byose byagiye bizamura urukundo rwinshi no kumenyana cyane. So kandi ikindi nge namutanze mu muziki, gukora umuziki nk'umuntu wari uje mu muziki kandi wari unyisanzuyeho cyane, hari ibyo nagombaga wenda kumwereka, swate studio aha n'aha, aba producer ni gutya na gutya, ibintu nk'ibyo. So ariko ndashima Imana ko kugeza iyi saha byose arabyikorera, yamaze kubimenya. So namufata nka sister, donc Asina ari mu bantu nkunda, ngenda mukunda, ngenda mukunda kabisa, bitewe n'ukuntu tubana tuganira mu buzima bwa buri munsi. So ari mu bantu b'inshuti zanjye nkunda cyane. Mwarinda kubona uri nka medicine, uri muganga umvurirwa kuba ngufite ntacyo nikanga nibyo. So navuga ko impamvu no mu gihe gishize ntari ndimo gukora cyane ni ukubura ubushobozi bwo kuba wakora indirimbo ugakora ayo mavideo, ntabyo nari mfite, ariko ku bw'amahirwe naje guhura nabo bita Seruka Entertainment, turaganira, bambwira ko ntagomba guhagarara, ngomba gukora umuziki, bampropoza ko tugomba gukorana, numva ni byiza. Ibyo twagiye dusezerana, tuvugana, twumvikana, navuga ko byose babishize mu bikorwa. So nibo turi gukorana, ndi gukorana na Seruka. Projet bamaze kunkorera ni indirimbo navuga iyo yitwa Kamugi, twarangije gushuta, twarangije gukora video. Hari niyo ya mbere, hari n'andi ma projet ari muri studio. Ndakeka ko hari indirimbo dushobora gukurikizaho nko mu kwa 10 cyangwa mu mpera z'ukwa 10, hari indi video izaba yabonetse. So ndashaka gukora cyane, bashaka ko nkora cyane, kandi nabonye ko gukorana nabo ni abantu bari sérieux cyane. Imikorere yabo nabonye ko icyo bavuze ni nacyo bakora, ko iba dukoranye projet imwe tukumvikana, tukavugana, bakayikora. So nabonye ko wenda ari cyo bishobora kumfasha noneho mu minsi iri imbere, bya bindi byanjye byabagaho byo kubura gato, byo kugenda mbura, so bishobora kutazongera kubera ko wenda mfitanye abantu turi gukorana kandi mbona ko bafite gahunda. Abafana banjye navuga ko icya mbere ndabashimira, ko navuga ko ngiye nagiye mbatenguha kenshi kubera kutagenda mbaha indirimbo zanjye nk'uko baba basanzwe babyifuza, ariko nabisobanuye. Ndabashimira cyane. Ubu nababwira ngo ndahari, nagarutse, njya gushyiramo ingufu, njya kugerageza. Hari ibikorwa byinshi bihari kandi ndakeka ko wenda ntabwo bizongera kumera nka mbere. Ubu ibintu bigiye guhinduka, ubwo bushobozi bwo kubikora birahari, nta kibazo. Ubu tugiye gukora, nabo bagiye kujya mu buryohe, nuko navuga ya. Ndwara rwaye niyo kukubura, ubu ndakonje ndiho ndatitira, gira bwanguwe gutinda, nzakurinda bebe, nzakurinda.